uyu munsi hakinjira Karoli, ejo hakinjira Donati, ejo hakinjira ba Claude n'abandi bose. Ngaho mbwira uwo mubyeyi. Ako biriya bintu byo kubwira abana ngo abatonto ubivuga iki? Ntabwo ari byiza. Se wamubwije ukuri. Ngiye burya nasanze ukumva kwambara ntaho bihuriye n'ubwonko bwawe n'umutima wawe na roho yawe. Nanga ku muntu ndebera amaguru n'ukuri kw'Imana. Nicyo kintu cyonyine narwanaga. Aho waba ufite amaguru mu bitwajya he? Nanjye abantu kubambwira ufite amaguru meza bite uko twambara uko dufubika imibiri yacu, sibyo? Ntabwo ariko burya tuba dufubika n'imitima yacu. Ego. Wari wahura n'umukobwa ufite ishyari cyangwa n'umumama cyangwa n'umupapa, wari wahura n'umuntu ufite ishyari umubwirwa n'iki? Uwawe iyo yaje aba yaje, ariko iyo atari uwawe araza uyu munsi ejo akagenda. Ntibishoboka. Ariko hari n'abantu bashobora kubana ugasanga babanye n'imyaka myinshi kandi umuntu akakubwira ati ngewe uyu muntu simukunda, nanjye uyu muntu simukunda. Nigena Imana iba yaramuhaye. Tandukanye urukundo n'igeno. Ni ukuvuga ngo urwo rugo ashobora kubamo kubera igeno. Igeno ry'Imana kandi ntawe uruhindura. Ibyo bintu by'igeno si byizeye. Nigeze kubabara. Numva ndababaye pe. Bwira Imana ngo ni iyihe mico y'abasingo mama udakunda? Bariyondarika kandi ntabwo ari byiza. Ngo nyina w'umuntu ni muti wa myambi. Uyu mugani urakomeye cyane kuwumva, ariko reka ngusobanure n'abantu bawumve hano kuri kamera. Impamvu nyina w'umuntu ari muti wa myambi ni umuti w'ikintu cyose, ariko ntabirenze. Ntabirenze. Mba numva nta kibazo. Nanjye kuri njyewe numva kuvuga imyaka ntacyo bitwaye. Imyaka ni imibare. Nongeye kuguha ikaze mu kiganiro The Struggles of Single Mothers, mwifuriza amahoro y'Imana mu byo uri gukora byose, mwihanganisha mu bintu bigiye bitandukanye tugiye tunyuramo, nkubwira ngo komera, nta gahora gahanze, ibihe birahinduka, Imana igahindura amateka. Niba rero ari ubwa mbere tugiye kubana mu kiganiro, ni ikiganiro kivuga ku bamama bibana, inshuti z'abamama bibana, abana b'abamama bibana, cyangwa se umupapa, ni ukuvuga ngo ni umubyeyi umwe urera abana. Rero tugira n'agace keza k'inama, tukagira abashyitsi beza badusura, nk'uko mubibona turi kumwe n'umuntu mwiza cyane, asa neza, aseka neza, yambaye neza. Ni ukuri Imana yo mu ijuru yakoze kumutuzanira. Reka muhe umwanya atwibwire ndetse anatuganirize ikintu kiri ku mutima we. Karibu. Urakoze cyane. Nitwa Jasmine Tuyizere, mbi Kigali, Norvège cyangwa i Karama. Yego. Nanjye ndi inshuti z'abamama, z'ababyeyi. Yego. Ni ukuri uhawe ikaze mu kiganiro. Urakoze cyane. Amakuru ya Norvège? Norvège turaho. Narumvishe ngo hatura abakire. Ariko hatura abakire bihagaze, uko ibibanza byaho biri too much. Ni ukuvuga nawe uri umukire, urasiga udusabiye umugisha kugira ngo natwe udusangize ku byiza bya Norvège. Ndi umukire wose. Ese reka nkubaze, umuntu utari umumizirima ashobora kwambara nk'uko nguko wambaye? Cyane rwose. Abantu bakamwibeshyaho se? Bakwibeshyaho, ariko urambara ukumva ni byiza. Njye mbona ari byiza cyane. Ndabikunda, mbona musa neza, nabyambara mbona nabikunda. Jya wiyambarira. Biremewe no ku muntu utari umuyisilamu? None se Bikira Mariya siko yambaraga? Ayishwa? Siko mumwemera? Twebwe iyo twambara turebera kuri Bikira Mariya. Yego. Burya mu idini yanyu se muramwemera? Ntabwo abantu benshi babizi. Wigeze ubona umusatsi we mu bishushanyo cyangwa mu mafoto yiwe? Ntabwo ndamubona imisatsi ye. Ni byiza, ariko natwe mu barokore buriya iyo tugiye gusenga ni byiza ko umugore ahisha umusatsi we. Urumva ko ari umuco umenya bifiteho bihura muhisha. Kuko Bikira Mariya mu mafoto yose uzabona wenda bamwerekana.
ese ntago ujya ubyibagirwa wenda ngo ubyuke nka mu gitondo nk'umuntu wo mu rugo akubone ntago bishobora kubaho mu rugo banambayemo akagofero nta kibazo ingofero n'agapantaro n'agapira k'amaboko maremare magufi biri mu rugo bisanzura. None se guhisha amaboko bisobanura iki ku mugore? Guhisha amaboko buriya ahantu hose n'izi ntoki ni ubwambere bwacu burya. Yego. Bivuze iki kugira ngo duhishe amaboko? Tuba tugomba guhisha ubwambure bwacu hose. Yego. Nyine ukambara ukikwiza, mwambare mwikwiza. Yego. Nishimiye kukwakira mu kiganiro cyacu. Ndumva Aburahamu niwe wabivuze, yavuze ngo mubwire abagore banyu n'abashiki banyu bajye bahora bambaye bikwije, bahishe ubwambure bwabo. Ni ukuvuga rero iyo ubonye abakobwa bambaye imyenda migufiya ubacira urubanza? Ntabwo ngiye nagucira urubanza. Uzi impamvu se? Twese buri muntu wese azabazwa ibye, kandi ntabwo azabazwa impamvu atambaye, azabazwa ibyo yakoze. Yego. Nta muntu ujya ncira urubanza. Nasi mfite inshuti z'abakristo zifite nyinshi cyane, ni nazo zingiza. Nta kintu ujya ubaganiriza se ku myambarire? Ushobora kubimuganiriza, ariko ntabwo umuganiriza umutoromatiza cyangwa se ngo umubwire nabi. Ushobora kumubaza kubera iki wambara gutya, wenda ukamubwira ati ngiye byaba byiza aho kugira ngo wambare ijipo igeze aha wenda wakwambara igeze aha. Nyine ukabimubwira nyine muri sanse y'urubyiruko, ariko ntabwo ubimubwira nk'umuntu utararezwe, umubwira nyine nk'umuntu rego turi abana. Yego. Buriya kugira ngo uzakomeretse umuntu hari umuntu umubwiza ukuri, sibyo? Ariko hari n'ukuntu ukomeretsa umuntu. Yego. Rero umuntu umubwiza ukuri muri teme nziza, ukamubwira ati rero buriya Norinda ugiye wambara gutya mbona byakubera. Urabona ari nk'iki ngiye cyambera? Nyine ukamubwira ko hari igihe nigeze kubona wambaye neza, wambaye ikanzu. Ni byiza. Wabonaga bitakubereye. Wabonaga bitakubereye. Nanjye ndabikunda cyane kwambara nkikwiza, ndabikunda, ariko hari n'igihe nanjye nigeze kugera nk'abo ngabo wagiraga inama, ariko ijambo ry'Imana riravuga ngo nimumenye ukuri muzabaturwa. Yego. Hari umuntu n'umwe se wigeze ubwira guhindura imyambarire akabyemera? Ahubwo arakubwira ngo nyine ngo hari igihe ngo tuba twumva ngo wenda ngo twambaye gutya ngo abantu ngo batubona ukundi kuntu, ngamubwira ati oya, akakubwira ko babona gutya, ambara wowe ubwawe, byibuza niwireba muri miriwari ukabona birakubereye uzabyambara. Ariko niwireba muri miriwari ukavuga ati ngewe Jasmine cyangwa ngewe Norinda ntabwo bimbereye, uzambara uko ugomba kuberwa. Hari umwana rwose yambarira imyenda ye migufiya kandi iri sexy ahantu hose akavuga ati nge ndaberewe, ukabutana mu buranye. Fine. Nyine nanjye nicyo kimubwira, ndakubwira nti byaba byiza bigenze gute, ariko nubyambara ukabona ntibikubereye, shiri ntuzahatirize. Nanjye rega, nanjye ngiye muri miriwari nkitandira, sibyo? Nkambara gutya ukabona ntabwo bimbereye, why not? Ako kuko nzi ko bimbera n'abantu bakabimbwira, nanjye ubwanjye nkabifiringa. Se nta basilamukazi uzi kandi waba ari abasilamukazi batajya bikwiza? Barahari benshi cyane. Abayisilamukazi barahari 100%. Keretse bari nk'imyambaro y'ishuri. Uzazi Nyamirambo ari umuyisilamu w'ukuri, akaba afite mama w'umuhaji wavuye Maka na papa we, ariko rwose mu muhanda yambaye. Ego, inshuti zanjye z'abayisilamu zose ngira barambara bakikwiza kanabibakundira cyane. Nyine niyo mpamvu nkubwira ngo hari ikintu udashobora gukorera umuntu cyangwa kubwira umuntu ngo ko wambaye gutya, ngo ko wambaye ibi. Ngiye burya nasanze rukumva kwambara ntaho bihuriye n'ubwonko bwawe n'umutima wawe na roho yawe, ariko kubera ko ngiye nshaka kuberwa, sibyo? Cyangwa kubera ko numva ntashaka kugaragaza ubwambure bwanjye hanze, ndikwije, bitavuze ko hari abandi bantu batabikunda. Hari umuntu ubona ukabona mumbeho ku zuba agatuza kararangaye, ibibero biri hasi, bibaho cyane. Ariko twebwe ngiye nkanjye rwose ntakubeshye pe,
hari igihe numva ntanasohoka. Ni ukuri ni ukuvuga ko nta na rimwe urambara umwenda mugufi sha naniga kereka wenda nkerekanye kuri kamera akagafoto wambara nambaye ipantaro pe niga warikwizaga ni ukuri Imana nangaga umuntu ndebera amaguru ni ukuri kw'Imana nicyo kintu cyonyine narwanaga aho waba ufite amaguru muba bitwajya he nanjye abantu kubambwira ufite amaguru meza bite ariko ukitoriza yo ni ukuri nishimiye numva na mama nageze ndamubwira ati mama ntabwo nkiri umwana wo kwambara ubusa pe wabiretse ku myaka ingahe ngeze mu wa gatandatu primaire narebye mbona n'ikabutura mbwira mama ati ikabutura ni iy'abana yego so rero ntabwo njye mbwira abantu ngo imyambarire yawe mu gihe ubona uberewe pe si ngombwa kugukritikaho kuko ntabwo nahise imyambarire uzagenda uvuge ngo mani nyagasani nambaye neza narikwije njyana mu ijuru ibikorwa byawe bizivugira kandi nitumenya ukuri tuzabaturwa hari akantu wavuze tutemeranya ngo imyambarire uko utekereza mu mutima n'ibiki ngo ntabwo bijyana n'imyambarire njye siko mbibona gute siko mbibona gute iyo umuntu agiye kwambara nk'uko wabivuze hari ikintu aba ari gutekereza yego ni ukuvuga ngo waje hano kuri kamera za The Struggles of Single Mothers sibyo uravuga uti ndambara uko ndaba nicaye imbere y'abantu abanaba kandi benshi bo reka ngusubize ahangaha kumva njyewe iyo ngiye kwambara ntabwo ndeba ngo ngiye aha kubera ko njyewe nambara mvuga ngo ngiye kureba umwenda uri bumbere yego uri bunyubahishe yego utitaye ngo ni mu isoko kuko iyo mbishaka ntabwo mba naje nambaye ikanzu naje nambaye ipantaro n'ishati ndabyemerewe kubyambara nkashyira mu itero ariko hari igihe ndeba nkavuga nti uyu munsi aka kenda ntabwo mperutse kukambara wenda ntakambara karanyubahisha karamfitinga njyewe ndagakunze karambereye yego impamvu nakubwiye kuriya ntabwo uko twambara ariko mu mitima yacu hari abantu nyine bambara pe bakavuga ati njyewe ngomba kwikwiza nkahisha kumva ariko se ntujya ubona abantu bajya babivuga ntujya ubona abantu bambara neza yakoresha terime itari nziza kuki uyitambiye kubera ko iyo terime ntabwo inezeza kumva ntabwo wari wumva umuntu wicuruza kandi yambara neza cyangwa reka mbivuge mu kinyarwanda ari indaya cyane rwose yambara neza ntukaba utanabimenya niyo mpamvu rero nakubwiye ngo uko twambara inyuma hari igihe mo imbere atari ko tuba tumeze ako kantu kansobanurire nkumve nakibeshyagaho uko wambara koko kandi nibyo ushobora kuba wambaye neza ariko unigurisha ntihagiye n'umuntu n'umwe uzanabimenya uko twambara uko dufubika imibiri yacu sibyo ntabwo ariko burya tuba dufubika n'imitima yacu yego ariko buriya ikintu cyiza kiryoha mbere y'uko ufubika umubiri banza ufubike n'umutima wawe barunyigishe gufunika umutima wanjye urukumva none se ntabwo ujya wumva umuntu avuga ngo kanaka ni umurozi bitewe n'ukuntu yambaye bitewe n'ukuntu ari mwiza bitewe n'ukuntu aberewe ukamubaza uti ntabwo bishoboka yego roho yawe nyine banza uyifubike wumve ko roho yawe ugomba kuba nziza wumve ko nta shyari ugomba kugira mbere ikintu gifubika umutima wawe cyangwa roho yawe ikuremo ishyari wikuremo urwango wikuremo umutima mubi iyo roho ntabwo ari nziza nureba Norinda sibyo ntumurebamo amafaranga ku buryo ayo mafaranga ugomba kuyamwambura no reba Norinda nk'uko nawe ugomba kwireba hari umuntu n'umwe hari umuntu udashobora kumva icyo kintu wakikubona n'ayo mafaranga yawe nk'uko ndi kukureba tatu uyu muntu gutya na gutya ngomba kumenya ibye mpaka murangize uriya muntu ntabwo afubika umutima we ahubwo akunda gufubika umubiri we wari wahura n'umukobwa ufite ishyari cyangwa n'umumama cyangwa n'umupapa wari wahura n'umuntu ufite ishyari umubwirwa n'iki iyo muganira urabyumva
umuntu ufite ishyari ngo aha iteka nyine uba wumva ari utuntu ashaka kugukinga, utuntu tw'utunyanganyanga. Abakobwa bagira amashyari, ngenda n'abatinya. ese ko abantu bose bavuga ngo batinya abakobwa, ngaho utinya umuntu atinya njyewe ntabwo ndabona umugabo uvuga ngo kanaka afite amafaranga nzamuroga. uwo mugabo wari wamubona? ntawe ndumva. wari wumva se umugabo uretse ab'ubu ngubu niho ntangiye kubyumva kumva ari kumenya babaho ariko ntago ari benshi nk'igitsina gore. ese wari wumva umugabo abwira mugenzi we ati nzakwica wantwariye umugore? ntago wagendana umugabo umugore we ntibibaho. ntago bibaho nk'uko abakobwa babikora. wenda ashobora kutakurogesha ariko wenda akagutimbura. abagabo akazagutega. abagabo buriya baganira, niba utanabizi baricara bakaganira bakabiganiraho. ati ko ntwaye umugore se? oya bakaganira byagenze gute, habaye iki. sometimes usanga abakobwa ari twe twanabigizemo uruhare, ariko kubona umugabo ngo wishe undi kereka iyo satani nyine yateye. ariko abakobwa sume yapanye zirakora. ese buriya we ko abagabo bajya bicara akaba wenda warashatseho akaba yagenda akajya nko ku wundi muntu akaba ati runaka yari ameze ate ko ngiye tubana, ubu bwabo bagahura bakaba baganira. niba ari umuntu uzi kuneka ni umugabo. umugabo arakumenya sibyo? buriya abagabo n'abana beza. arakumenya, arakwiga akakumenya sibyo? akamenya imico yawe aho ugenda. ariko umukobwa kumva anekesha umukobwa mugenzi we, akaba yanatuma n'umugabo agwa mu cyaha. ariko abagabo siko babigenza, we yinekera amakuru ku giti cye. Mbishaka dutandukanye n'abagabo cyane, n'abanyabwenge. aho bari turabasuhuje, ko bavuga se ko baduhemukira niba ari abanyabwenge abagabo. sha rero reka nkubwire, umugabo nahemuka buriya n'abakobwa turahemuka. urabyemera? cyane. ariko guhemuka se njye nsigaye mbifata nk'igeno, ntabwo nkivuga ko runaka yampemukiye. buriya rero reka nkubwire, se usenga? ndasenga n'ukuri. niba usenga rero iyo ikintu kitari icyawe ntabwo kiba ari icyawe. yego. kandi batwigisha ngo tujye turwanira ibyo dukunda. ushobora kurwanira icyo ukunda ariko si kiba atari icyawe. gute se kandi nkifite? hari igihe usanga batari igeno ryawe. niba usenga jya wemera igeno. reka nkubaze ikibazo kimwe, nka buriya se niba koko ari igeno, umuntu ashobora kubana n'umuntu utari uwe bakanarambana bagasazana kandi ari igeno? ntibishoboka. uwawe iyo yaje aba yaje, ariko iyo atari uwawe araza uyu munsi ejo akagenda. ntibishoboka. ariko hari n'abantu bashobora kubana ugasanga babanye n'imyaka myinshi kandi umuntu akakubwira ati njyewe uyu muntu simukunda, nanjye uyu muntu simukunda. ni igeno Imana iba yaramuhaye. tandukanye urukundo n'igeno. ni ukuvuga ngo urwo rugashobora kubamo kubera igeno. igeno ry'Imana kandi ntawe uruhindura. ibyo bintu by'igeno si byizeye. ntabwo ushobora kubyizera, ariko niba usenga igeno se ni iki? ni ikintu Imana yavuze ko kizakubaho. yego, kikakubaho guhera uyu mwana navuka azarwara sibyo? nakira azaba gutya, aziga amashuri azashaka, azabyara cyangwa ntazabyara. yego. ariko buriya koko plan y'Imana tuyigendamo, nta nubwo ushaka kugenda ku ruhande uvuga ati wagiye mu bintu bitari byawe. ushobora gusaba Imana ikaguhindurira igeno mu gihe sibyo? ukabwira Imana ati ndi mu bihe bigoye, Mana mpindurira igeno, umpindurire byibuze uhengeke, umpe umunezero. ariko ntago ndabona igihe Imana nese Imana hari umuntu ugisaba ibibi? nta numwe. kuki bitubaho? ni igeno, ni ikigerageza Imana yatanze. turi abana b'abantu, turi abantu kandi abagaragu b'Imana barageragezwa. ni ukuri turemeranya pe. igeno utumye ntekereza cyane ku kintu bita igeno. niba umuntu ashobora gusenga Imana ikamuhindurira igeno, ni ukuvuga ngo ufite ububasha bwo kuba wakicara ukavuga ati ubuzima bwanjye bwose ndashaka Imana ubuhindure.
ugahinda ugasaba Imana. None se reka nkubaza, njyewe kuri njye iyo nsenze Imana iranyumva, niyo nyisabye ishobora kugitinza icyo kintu ariko irakimpa. Nukuri mbwira ikintu wasabye Imana ugikuye ku mutima ikakigukorera nk'uko wagisabye. nigeze kubabara numva ndababaye pe. Mbwira Imana ngo wenda ntabwo nzi iherezo ryanjye ariko uzamfashe aka gahinda gashire. Ubisaba Imana. Narabyutse ari mu gitondo numva nta gahinda mfite, numva meze neza, numva ndishimye. Mama aranambaza ati ko mbona wishimye, nanjye ntabwo mbizi. Ni ukuvuga ngo ikintu werekejeho umutima ukagisaba Imana uyinginga shahira kiguha. Numvishe ukunda kuvuga mama wawe cyane. Ntabwo ufite papa? Ndamufite. Ukunda mama wawe uramuvuga. Imana iha umugisha ba mama. Ujya utekereza iki ku ba mama? Sha iyo mbatekerejeho kiba ari ikintu gikomeye. Nyina w'umuntu reka nkubwire, nyina w'umuntu ni umuntu ukomeye cyane. Ukomeye ariko ukomeye hahandi njyewe njya mbwira abantu ko umubyeyi w'umumama wafashe inshingano akaba umubyeyi, sibyo? Hari kubyara, hari no kuba umuntu ari umubyeyi. Muri make yafashe inshingano z'umubyeyi. Uriya mubyeyi mufata nk'indorerwamo yanjye. Niki wigiye kuri mama wawe? Mama wanjye agira urukundo rwinshi pe, agira impuhwe. Ikindi kintu nigiye kuri mama, mama wanjye ni wa muntu ukubwira ngo iki kintu nzagikora, agikora niyo cyatinda ariko akagikora. Mama wanjye ni umunyembaraga. Sinzi niba undi mubyeyi ku isi w'umunyembaraga ubaho. Nukuri ko njye mbura mama mu rugo nk'iminsi nk'itatu nkabona mbuze ikintu gikomeye mu buzima. Njye mbwira abantu ngo ba mama banyu sha n'indorerwamo zanyu pe. Ubwo uramuvunisha ukunda akaguma mu rugo akagutekera akagukorera. Ntabwo muvunisha ko ntabwo najya mu gikoni, ntabwo mama yajya mu gikoni mpari, ariko sha ababyeyi ba mama much respect kabisa. Ntabwo njya mbona igisobanuro mpa nyina w'umuntu. Nyina w'umuntu ni umuntu ukomeye. Ariko uzi umuntu bavuga ngo uriya muntu ngo nakabura ntikaboneke, nyine ni umuntu utajya uboneka kabiri. Iyo agiye ntagaruka. Wari wabona umuntu utanga urukundo nk'urwo nyina w'umuntu atanga. Ariko hari n'abamama babi nyine reka nkubaza batabana ku masosho media se ujya ubibona. Uriya ntago ari umubyeyi, nabigusobanuriye. Hari ukubyara, hari no kuba umuntu ari umubyeyi. Yego. None se nturumva umubyeyi utora umwana akamurera mu cyimbo cy'umubyeyi cyane rwose. Umubyeyi rero sibyo ni wa muntu wafashe inshingano zo kuba umubyeyi. Sinzi niba uri kumva icyo kintu. Ngiye hanze hafite abantu banyita mama. Yego. Umubyeyi w'umuntu ni umuntu ukomeye, sibyo? Kandi njya mbwira abantu ngo kuba umubyeyi ntago ari ukubyara ngo muterere hari abakozi barere. Kuba umubyeyi ube responsible. Yego. Urere umwana nk'uburere, umuha urukundo. Hari umuntu wambwiye ngo njye mama wanjye ntiyanyonkeje. Ndambwira ariko yarakureze. Ati cyane yanandeze neza cyane. Hari icyo wahombye? Ati oya. Hari icyo yakwimye? Ati oya. Icyo wabuze ni amashereka. Rero buriya mama wawe ntabwo yigeze abona ubushobozi bwo kukonsa. Kuko iyo yari kuguha ibyo? Yego. Yaguhaye ibyo yari afite mu gihe yari ashoboye. Yego. Kuba umubyeyi rero ntabwo ari ukubyara. Ni ugufata inshingano z'umubyeyi. Buriya uzi ikintu cya mbere nkunda? Buriya hari aba single mothers. Much respect. Uzi umuntu ufata umwana sibyo akamurera wenyine guhera avuka kugeza akuze ataranamujugunye. Uriya muntu ngiye buriya nagomba mbona ikintu namuha. Nukuri urabagira benshi muziranye? benshi tuganira, araba bagowe n'ubuzima sibyo. Hari n'ababifashije ariko
ikintu cya mbere kigoye sibyo ni ukuba umuntu akubwira ngo wabyara iwanyu. Kirababaza cyane sibyo? Kirababaza. Hari ijambo bajya bakoresha ngo bakabatuka ngo ngo yabyaye ikinyendaro. Nta mwana w'ikinyendaro ubaho. Abana bose ni abana. Yego. Njyewe abamama ngiye kubavuganara bwacya bukira twumva ariko umubyeyi w'umumama uwafashe inshingano akarera uriya niwe nita umubyeyi. Yego. Ntabwo kumurera ngo umujugunye urase wamwita umubyeyi wowe, uriya ntabwo aba ari umubyeyi. Yego. Ni iyihe mico y'abasingo mama udakunda? Bariyandarika kandi ntabwo ari byiza. Kwiyandarika, guhora uganya sibyo? Ariko buriya njye mbwira abantu ngo kubyarira mu rugo ntabwo ari impanuka. Ni igeno. Ni igeno. Ni igeno. None se reka nkubaza sibyo? Asa ari umuntu utwita umwana yagera mu mezi 8 agapfa cyane indi kavamo. Noneho reba wowe Imana yaguhaye umugisha ukikira umwana ku bibero byawe, nta wundi muntu uzamukikira. Yego. Gutumbwira ko ari impanuka. Ni igeno. Ni igeno. Iryo geno rero Imana yaguhaye rikipinge sibyo? Urifate nk'igi. Igi se uribona? Yego. Iyo rigucitse ntirimeneka. Biba birangiye. Rero ragena Imana iba yaraguhaye itahaye ubu se nta mu mama sibyo? Umaze imyaka ashobora kuba yarakoze ubukwe 9 kane sibyo? Uyu munsi ntarabona umwana cyane rwose pe. Gute wemera ko atari igeno? Naryo ni igeno ry'Imana sibyo? Rero ikintu cyiza sibyo? Iryo geno Imana yaguhaye rimeze nk'igi ritemberane wumve ko igihe gishobora kugera rikagucika rikameneka uri bumve. Ubwo se ryagucika gute? Reka tutange nk'urugero ku mwana. Ni gute nka kuriya umumama rumva igeno ryamubayeho sibyo? Nawe yaryemeye. Ni gute umusingo mother ashobora gutakaza ririya girye? Shika nkundi ngo urugero. Hari ubwo tuyinaha tuye kuri. Ushobora kureba ukabona umwana wawe ni umutwaro. Wumve kuntu igeno rijye riducika. Kavuga ati uyu mwana ukamujyana muri famiye ukizira i Kigali ukagira n'amahirwe ukabona n'umuntu ugukunda ntuzigere umubwira ko wabyaye. Singuhaye urugero rwiza. Biracyabaho. Singuhaye urugero rwiza. Birabaho cyane. Abakobwa twarisobanukiwe, abasingo mother barisobanukiwe, nta muntu ukigenda avuga ngo nta mwana agira. Ego kumana waritse ariko nkari kubwira ibyo geno buryo kidutakaza ryagi ryacu. Ubanye n'umugabo bigeze umubwira ko wabyaye sibyo? Umwana agahora akubwira ati ma ndashaka gutaha ndagukumbe nshaka kuza kukureba. Iyo umugabo amenye ko wabyaye utarabimubwiye bigenda gute? Ni ukuri wowe wikururiye ibibazo pe. Urumva ryagiye utararimenye. Icya mbere wafashe umwana ujya kumureresha sibyo? Koko wenda umusingo madashobora nko kubihisha abantu wenda ngo wenda adashaka kubibabwira. Reka nkubwire ikindi kintu cyo gutakaza rya geno ryawe. Buriya ntuzakora ikosa ryo kureresha umwana wawe. Gute se? Iryo girya warigendanye ubwo se bamwica gute se kandi ari muri famiye bakize bafite ibintu utamuha? Baramwangiza ariko gute utumva ko ntashobora kumubwira ati buriya mama wawe ntagukunda niyo mpamvu aba yagusize hano. Yego. Nese ryagi ntago riba ryagucitse. Riba rigucitse pe. Gendana igeno ryawe. Rigendane nyine. Niba wahamusize kuwa mbere kuwa kabiri umukure kuko kuwa mbere wenda impamvu wahamusize wari ufite akazi. Umwana abone ko muri kumwe. Yego.
niba asaba mu cyaro akavuga ati ngewe ngomba kujya guhiga i Kigali nta nzu mpagira nta kindi kintu mfite cyo kureresha umwana reka musigire famiye yanjye iyihe nka tante mama n'ibindi buriya umuntu n'abandi umuntu wakurerera ukanyurwa ni mama wawe niho hantu ushobora gushyira ryagi ntirizameneke akari gutwaza yego nyina w'umuntu ni igisobanuro utabasha wowe gusobanura mama w'umuntu agarutsemo nongere mbikubwire njye nakubwiye ngo urukundo ababyeyi b'abamama baduha nta wundi muntu waruduha yego ariko mama wawe arakubyaye uramunereye sibyo buri kimwe cyawe cyose gute atakurerera nibyo ubwo ryagi sinkubwiye ahantu heza ushobora kurisiga ntirimeneke ariko ushobora kurisiga kwa mukuru wawe birashoboka ariko ryagera ryangiza pe umwana ahakura iyindi mico utabasha wowe mukazahura shwida arakosa mukubite ni umwuzukuru wanjye agomba kumufata nk'umwana nabyaye kuko azi igise cy'umubyeyi ariko hari umuntu ubuze igise cy'umubyeyi ariko umwana akamwangiza si ibintu bisanzwe se ese Jasmine ko hari nk'abamama bavuze ngo wa mubyeyi uba waremeye ko umubyeyi akubereye umubyeyi arakureze unganiye gutyo hanyuma uranabyaye wa mwana ugize igihe cyo kumusiga kwa mama wibuke yuko ryagi atari irye kandi nawe yari yaremeye kuba umubyeyi wawe urabizi neza kuriya mu mama iryo gi atari irye hari n'abamama ashobora kuba agukunda by'ukuri wamusigira umwana wawe akamwangiza hari ikintu nakubwiye utigeze wumva cyuko ari umubyeyi yego ni ukuvuga ko nta muntu wabaye umubyeyi ku mwana we ku mwuzukuru we nta umubyeyi sibyo nongeye gusubiriremo ni umuntu ushobora gupfira umwana we urakoze umubyeyi nyamubyeyi ni umuntu ushobora gupfira umwana we niba rero yapfira umwana we n'uwawe yamupfira sakara ke ni kamwe mu tunyangingo tumugize yego yego umubyeyi nongere nkagusubiriremo bo hari akajambo njya nkoresha ngo nyina w'umuntu ni muti wa myambi uyu mugani urakomeye cyane kuwumva ariko reka ngusobanure n'abantu bawumve hano kuri kamera impamvu nyina w'umuntu ari muti wa myambi ni umuti w'ikintu cyose ku mwana we muti wa myambi yego wowe ushobora kumva imyambi iyi ngiyi ducana cyangwa iriya barasa mu mafilimi nyina w'umuntu ni umuti uvura ibikomere byose bibaho ku mwana we nyina w'umuntu umubyeyi wawe ni wa wundi ushobora gupfira umwana pe n'abamukomokaho yego hari umumama w'intwari cyane uzi ufatiraho urugero atari mama wawe nta wundi atari mama nyogokuru biracyari kujya kuba mama kuba mama noneho bagukomokaho ni ukuri Imana ibaha umugisha bariya reka nkubwire sibyo hari umuntu ukubera umubyeyi pe ntube wakwifuza kubona undi muntu yego ku isi mfite intwari ebyiri abo nibo bantu b'intwari nzi mama na tati Imana ibaha umugisha tati wangana iki afite 92 ni ukuri nkunda kuganira n'abantu bakuze ntago mwaganira kuko ntiyumva nyine avuga dukeya yumvise nyine utwo yumvise nitwo agusubiza ariko nyine izo nizo ntwari ngira ku isi ebyiri ni igiki tate wawe yagukoreye utazibagirwa mu buzima bwawe ku buryo umufata nk'intwari mu rugo hari ikiraro cy'inka
noneho kwa kundi abana bakubagana umwe aransunika mucaho niruka hano mfite inkovu yari afite urutaro ruriho umusemburo yari afite urutaro cyangwa intara sinzi ukuntu mwebwe mubwita intara iriho umusemburo mucaho kinyica hano igiti cyarwo yego sharampika shatanampashije yo Imana imuha umugisha wanganaga iki nari muto mfite nk'imyaka nk'umunani yewe umuntu w'imyaka araheka pe atakana kanjye yo ari kuzembagiza guhoza wari wababaye uri kumva bo rero ababyeyi ngewe nakubwiye ngo umubyeyi nyamubyeyi ni wa wundi upfira umwana we akamupfira n'abamukomokaho bose uwo ni wo mubyeyi pe niyo ntwari yego umusingo mamu wese muto cyangwa usa nk'aho akuze abamama bakuze imico yabo twavuze ngo ni iyihe mico yabo mibi udakunda umbwira ko ari ukwiyandarika biyandarika mu buhe buryo kwiyandarika nashaka kukubwira abenshi nagiye mbona uretse ko ngira amahirwe yo kuganiriza umuntu akanyumva banywaga inzoga usangaga bambara ubusa basanga nyine bajya bavuga ngo insina ngufi ntawe utayicaho urukombe yego ugasanga nyine buri muntu wese nyine arabavogera ari kumufatirana yego ariko abasingoma mu b'uyu munsi cyangwa abo twaganiriye bakanyumva bameze neza cyane kandi nk'ubu ngubu nta muntu ugitinya kuvuga ko yabyaye kandi mbere barabihishaga babaga bafite ipfunwe ariko iyo umaze kumenya igisobanuro cy'umubyeyi sibyo iyo umaze gusobanukirwa n'Imana kubyara nyine wumva ko ari umugisha ni umugisha cyangwa ahubwo ni uburyo bwiza bwo gusaba iki se ugasanga wenda nk'umuntu yarabyaye ariko wa mwana we amugize nk'igikoresho cyo gusabiriza icyo gihe iyo utarisobanukirwa kumva bimwe bavugaga byo kuganya ugasanga ufashe umwana wanjye yaguye yavunitse ubwo nkeneye ibi muri iki gihe rero umusingo mama arabyara agahita atekereza ha future yego akavuga ngo ngiye gusitaragoringa bambone nsa neza umwana wanjye yige heza tubeho neza uriya muntu rero saba si intwari buriya ab'uyu munsi arakubwira ngo niba narabyaye rero nta kindi kintu nashakaga ku mugabo ngiye gukorera amafaranga mbeho mu buhe buryo mbeho nkorera amafaranga niba ari ugushaka akazi se nkaba umukirina ariko mba umukirina mfite icyo nshaka mbeho niba ari ako gataro ndagakora ariko mbeho niba ndi buzunguze ikanzu n'ipantaro ariko mbeho yego nk'umwana w'umukobwa ukoresha umwana we mu gusabiriza reka tubyite gusabiriza kubera ko niba uhamagaye umuntu uyu munsi ukamubwira ngo umwana wanjye yikubise ku mugezi umva ahise avamo iryinyo ubu nshaka kujya kwa muganga umuntu ukumvishe kuko wenda nzi ko Jasmine ari bunyumve yo ukunda abana hagize ikibazo ukaba wamfasha nkanabibwira n'undi abo bamama urabazi ko babaho ariko inama nabagira ntabwo uzahora usaba uko byagenda kose ntabwo uzahora usaba ahubwo inama nakugira byibuze ambwira ngo mfite 5 ndashaka kumpa ibindi 5 nkarangura imineke ngacuruza cyangwa avoka yego kugira ngo afashe umwana we kugira ngo yige amaboko ye nyine nayo yige gukora n'ubwonko bwe butekereze niyo nama namugira kora byibuze nibikunanira icyo gihe nyine uzasaba kuko byakunaniye ariko wisaba kubera ko ufite umwana kandi twiga ko akazi kose ari akazi kose ni akazi
hari umukobwa ushobora kuvuga ati ngende umusingo mama kandi ndi mwiza ndi mwiza mfite ibikomere runaka niba yarantaye bimeze ukunuku reka ngewe tujye muri za ngeso mbi wavugaga kandi nazo zirimo amafaranga uriya mwana w'umukobwa cyangwa uwo mumama wamubwira iki uzi inama namugira we atuma umwana we agwingira gute se katamujyana ariko aragwingira ntabyize se gute bituma ubwonko bw'umwana budakura Jasmine hari abantu babikora banonsa yego kandi icyo ufite umwana wawe aracyonka reka akaba se yakonka kuzajya kwicuruza no ubwonko bw'umwana buragwingira Jasmine bigira effect nyinshi ku bana bacu reka tuvuge ko atagwingira sibyo ariko uzi effect bigira mama wawe ni indaya yego abandi bantu babimubwira yego umwana akurana cya gikomere rero inama rero shaka icyo ukora waka akazi se ni abantu b'abakirina kandi beza uzi babayeho beza cyane ndabazi ukiyubaka mu buryo bwiza ukaniyubaha nihe mico myiza y'abasingo mada ukunda hard working barakora pe ikintu cyabo nkunda akugira n'inama akakubwira ngo ntibazagushuke kubwira aragukunda yego ariko itonde reba kure yego ibyo bintu byabo ndabibahira ndabibakundira ujya utekereza iki ku mico y'abana barerwa na ba mama bonyine cyangwa na papa wenyine uyivugaho iki imico yabo kuriya bakura bakagira ipfunwe ugasanga umwana afite igikomere cyangwa se ipfunwe ryo kuvuga ko ari mama gusa umurera ikintu navugaho sibyo umubyeyi wese ni umubyeyi yego umubyeyi wafashe za nshingano zo kukurera ni umubyeyi sibyo hari ikintu njya mvuga ngo hari umwana urerwa n'umugore hari n'umwana urerwa n'umubyeyi ibyo bintu bibiri biratandukanye hari umwana urerwa n'umugore hari n'umwana urerwa n'umubyeyi umwana urerwa n'umugore aba ameze ate nta ndero umwana urerwa n'umugore ni ukuvuga ngo abagore rero bataraba ababyeyi nta muco bwo bagira ariko hari n'umubyeyi sibyo hari umuntu uba umubyeyi akagira za nshingano zo kuba umubyeyi buri kimwe umwana yarwaye yamumenye umwana nta minerivare yabonetse nyine akamukebura yatukanye gutukana si byiza byose uwo niwe mubyeyi ariko umwana urerwa n'umugore mama we aratukana ku gasozi umwana akayifata mu mutwe yego rero abantu bagiye batandukanye uwibahetse ababwiriza bo mu mugongo ngo uwibahetse ababwiriza bo mu mugongo abanyarwanda ni abahanga ni abahanga cyane uwibahetse ababwira uwo mu mugongo kuko aba akureba yego none se reka nkubaze Nori sibyo sumbwe ngo abana baterwa n'ipfunwe hari igihe ababyeyi bacu badutera ipfunwe sibyo ugasanga mama ndabizi neza ko ngiye na mama tubana nta papa nigeze mbona mu rugo ni urugero ndi kuguha noneho uyu munsi hakinjira Karori ejo hakinjira Donati ejo hakinjira ba Claude n'abandi bose ngo mbwira uwo mubyeyi ari kwiba ahetse sibyo ariko wa mubyeyi rero wiyubaha sibyo wenda ntago turi abantu sibyo twambaye n'imibiri ariko hashobora kuza Claude guhera ku munsi wa mbere kuzageza ku munsi wa nyuma ubu umuntu akaba ari we nzi ni tonto kandi nkanamwubaha yego ariko biriya bintu byo kubwira abana ngo abatonto ubivugaho iki ntabwo ari byiza se wamubwije ukuri wenda ari muto sibyo ushaka kumubwiza ukuri ari muto sibyo ariko se nkanjye buriya wambwira ngo ni tonto n'umwana w'imyaka 12 si ngombwa kumubwira ngo ni tonto uganiriza
yego. Wemera umumama uganiriza umwana we, umwana ubundi se buriya yemerewe kuganirizwa ku myaka nk'ingahe? Guhera ku myaka 15. Ku myaka 15? Guhera ku myaka 14 kuzamura kuko aba yakuze. Umwana uri mu wa 2 segonderi wakagombye kumwicaza n'igiti ahubwo. Yego. Kuki se utahera ari muto umuganiriza? Uhera ari muto sibyo, ariko hari ibiganiro utahereza umwana w'imyaka 9. Yego. Ni nk'ikihe Jasmine? Bon, kera bajyaga batubwira ngo rero ngo umuhungu nakora ku mabere ngo uzatubwire sibyo, mubwize ukuri. Umubwire uti ntazagire umugabo ugushora mu mibonano mpuzabitsina. Biroroshye. Ntazagire umugabo ugushukisha bombo, shiro wanjye hazagira umuntu ugushukisha amabiswi. Nyine ukamubwiza ukuri. Urikumva? Ariko ukamubwira ibyo bikeya. Ako ku myaka 14 n'umuntu uzi ubwenge. Uramuganiriza umubwire kuri buri kimwe. Yego. Iyo ukoze ibi bigenda gutyo uratwita cyangwa ugakuramo sida. Umwana agakura azi ko ibyo bintu nabikora hazavamo ingaruka ebyiri. Yego. Akaba abizi. Akaba abizi. Wamuretse se akazabyumva ku ishuri cyangwa akazabisoma mu bitabo ko iterambere ryateye? Cyangwa akabibona kuri internet? Niho haviramo imico mibi. Yego. Ababyeyi batinyuke babwize ukuri abana babo. Yego. Umubwize ukuri, umubwire ati umugabo ntabwo ari umuntu wo gukinishwa cyangwa umusore. Yego. Ntaza gushuke ko mukundana muryamane. N'umuryamane uzakuramo ibintu bibiri. Uzakuramo sida no gutwara inda. Nutwara inda uri muto, amashuri ube urayacikije. Nuyacikiriza uzabaho ute? Ni ikibazo. Uganiriza umwana buhoro witonze. Buhoro witonze, buri step, buri myaka ye ikajyana n'igihe cye. Hari abana bavubuka. Hari abana bo muri no minsi n'ibiryo byiza n'iterambere baravuka. Rero ku mwana w'imyaka 9 icyo gihe uramuganiriza ukamubwiza ukuri. Yego. Wabwira iki abagabo babona umwana w'imyaka 9 akaba abona yamugira umugore bitewe n'igihagarara cye? N'irari. Ntibagabanya irari. Iyo umwana w'imyaka 9 pe ntibagabanya irari. Cyangwa 12 ni ukuri hari umwana muhura ukavuga bakubwira imyaka ye ukavuga oya ntago iyi myaka ari impamvu mubwiye nka sister wanjye umubonye wamubara mu myaka 20 kandi ni muto 15 ari mu wa 4 segonderi. Yego. Aba nibo bagabanya irari mu bana batoya. N'ubundi icyo ujya gushaka kuri uriya mwana muto w'umugore wawe aragifite. Yego. Ni irari rero. Babarira umbwire Jasmine, iyo uri kuganira n'umuntu ukunda w'igitsina gore uri kumubwira ikibi ukabona atakumva, wumva umeze ute mu mutima wawe? Hurizwa n'iki kose umwana wawe? Uzi impamvu mbabara? Njyewe nkunda abantu. Ngo njyewe nkunda abantu. Uri kumva njyewe muri njye ndi umuntu. Nzi agaciro k'umuntu. Sibyo? Ngiye kuko mba nzi agaciro k'umubyeyi rero ndeba umubyeyi wawe. Nta n'ikindi kintu kindiza. Bisubiye kuri bya bintu byo kutagira ishyari, gufubika wowe w'imbere. Yego. Kugira ishyari ntago wabimubwira. Njyewe nta shyari ngira pe, ni ukuri kw'Imana. Nta shyari ngira muri njye. Nta shyari ngira. Niyo mpamvu nyine ikintu kindiza ndeba mama wanjye. Noneho wa mubyeyi nkamufata nk'aho ari mama. Ese abaye ari mama. Uyu akaba ari mukuru wanjye, akaba ari murumuna wanjye. Yego. Niki waganirije murumuna wawe ukabona ntari kubyumva kandi afite igikuriro ariko ukabona ntashaka guhita byumva nubwo yabyumvishe nyine? Nigeze kumuganiriza nyine ku mirimo yo mu rugo nkajya mbona nyine ntago ari kunyumva ariko namubwiye ngo igihe kizaguha igisubizo bwakeye mu gitondo. Atavuga ataho kugira ngo igihe kizambwire reka numvire mukuru wanjye. Yego. Kandi wari warayubabaye? Naraye mbabaye. Ariko ubundi iterambere ryaranateye tugira abantu badufasha imirimo. Burase ni ngombwa ubundi kwigisha umwana imirimo yo mu rugo? Yego. None se uwo muntu naramuka adahari
azashaka uwundi. Uwuhe sinaramuka erega reka nkubwire iterambere wa mugani iterambere riri kuza sibyo mu minsi iri imbere hari igihe abakozi tuzababura se wari ubizi hari igihe none se uzahemba umukozi 150 wo mu rugo sibyo wishyura inzu 150 si 300 none se uretse umuntu ukorera leta n'umucuruzi hari undi muntu ukorera ayo mafaranga uzi igisha abawe imirimo n'abana bato bige gukora umuntu ashobora kuvuga ati ngewe ayo mafaranga nyafitiye ubushobozi ndi umukobwa mwiza narizwe na mama gusa mama wanjye yarampangayikiye nta kintu na kimwe nshaka gukora icyo ntegetswe ni ukwiga nkasa neza hanyuma y'amafaranga ndayafite bazabinkorera bagomba kumfurira hanyuma ejo bundi naba adahari nzashaka undi nataboneka se reka nkubwire rero sibyo uzi ikintu cyica urubyiruko rwa Afurika turi abanebwe kumva ko tugomba gutanga kugira ngo badukorere yego ariko ibyiza wakikorera ese buriya si ubukire ahubwo kuba watanga amafaranga bakagukorera ibintu n'ubunebwe no kuba ubwonko bwawe udashaka kubukoresha hari nk'umusingoma dushobora kuba uguma mu rugo nta n'akazi agira ariko akaba atanga amafaranga yo kumufurira ayo mafaranga wayakuye he question mark yego kora ariko urabizi ko bibaho bibaho cyane bibaho muri Kigali abamama impamvu nkubwiye gutyo sibyo ngende umubyinnyi gakondo uzi kubyina yego Jasmine urambyinira yewe ngiye mbyina gakondo sibyo nyuma yo kubyina gakondo nize igikoni nize guteka sibyo ibyo bintu ngewe nshobora no kubwira ngo wampaye akazi nkagenza nkagutekera ngataha ariko ayo mafaranga ukayampa aho kugira ngo nirirwe mu rugo nze kubwira mama nta kuri taxi mfite aragura nta agura gute ni ikibazo wasanga mfite nka 30 sibyo kandi koko ni nawe mfite reba umukobwa w'imyaka 30 rero ugisaba mama we ikibazo ufite amaboko ikibazo dufite mu mitwe yacu ntabwo turumvisha ko natwe ubwacu twafata inshingano muri make iyo umuntu adakora aba ahunga inshingano aba ufite ubunebwe cyangwa se ahunga inshingano ziwe yakagombye kwikorera se ntuzi abana bo mu bakire batanifurira amasuvetomo cyane atanabizi icyaha ni hano icya mbere ufite umubyeyi mubi sibyo utagutoza gukora ikindi cya kabiri muri wowe ufite ubunebwe yego wabagiriye inama rero babyeyi muba ababyeyi beza mutoza abana banyu gukora nyuma yo kutwigisha gukora rero natwe twige gukora yego bihereye mu turimo duto two mu rugo buriya niyo uri kuganira n'umwana abona nawe ukora ibintu abigira umuco ngewe impamvu nkubwira gutyo sister wanjye guhera ari muto yajyaga aza mu gikoni ntabwo nigeze mwirukana namubwira ati ngaho suzi gukatura inyanya ati rukate rukata urumpereza kora icyo ukimpereza buriya ku mwana ugira amatsiko buriya mwana ugira amatsiko mbonera no kubwira ababyeyi nubona umwana wagize amatsiko yo gukora ikintu mureka agikore ukumva hari umwana ugira amatsiko yo gukora muri purize sibyo ugahora umukubita ariko iyo akozemo umuriro ukamukubita yamatsiko arashira akavuga ati hari ahantu ninongera nzashya niba umwana wawe akambakamba agana mu gikoni sibyo mureka akozemo urutoki amatsiko ahita ashira hari ahantu nimpakora ndashya sibyo niba umwana wawe afite amatsiko yo kureba ngo mama n'icyo aba ari gukora mu gikoni cyangwa sister cyangwa umukozi wacu ni ibiki bintu aba ari gukora mu gikoni mureka abirebe nyine yamatsiko ashire ni hahandi umwana aziga kubikora none se mutabimwigisha azabikora ko hari ababyeyi se tujye tugira nk'ingeso zo kubwira abana subira mu nzu bukora iki hanze mujya mu nzu
ahubwo se wamubwiye ati jya mu gikoni ahiriye yose nk'amazi akamumenekaho cyangwa bikagenda ukundi agashya agashya Jasmine aho nta mpuhwe zaba zirimo ubu mama waba ubutaka oya uzi se reka nkubwire ntabwo ari ugutuba umuntu sibyo mbere y'uko urukumva urinda umwana ikintu uzi ikintu wamurinda ntabwo wafata umwana ngo umudubike mu isafuriya y'amazi ashyushye ariko hari igihe abana bagira amatsiko se ntubizi se ndabizi akaza agashaka hari n'igihe adakora ku muriro ariko yagiye gutya kumva birashyushye y'amatsiko arashira kera hakibaho amabuje sorry reka mbaze ngo reka usoze ndakubwira urukumva nyine agakoraho nyine agashyira ku kabuje wagashyiraho nyine yego kera twari tugira amatsiko yo gukora kuri buje mama ntabwo yigeze ambuza noneho umwana wese ababona kariya kantu k'umweru kari kwaka ariko buje umenya zitakibaho zirahari none se mama ko niba atarakubujije ugashya waramurakariye baravuze se hari utuntu tujya tumeneka kuri buje turaryana ariko akanya gato kuko ntabwo kakwica hari ubwo wongera ntushobora kongera so rero Jasmine nyemerera tuzatekane nta kibazo ni ukuri nyemerera tuzashaka akanya mu kiganiro cyacu cya The Struggles of Single Mother tuzashaka umwanya dutekane twigisha abamama nanjye ndimo unyigishe guteka neza abayisilamukazi bakunda kurangwa no guteka neza umva ntago bisaba ngo ni umukire ni umukene ibiryo byose yagutekeye biba bisa neza biteguranye isuku ndifuza yuko wanyemerera nkazagutumira ukatwigisha guteka nta kibazo nukuri guteka ni byiza biraryoha uzire kurya ibiryo watetse ibiryo nabitaye hakuya kanje ngomba kubirya nishimiye guhura nawe nukuri no ku nama zawe nziza zo kurinda igeno ryacu nukuri igeno nanjye mbyigiyeho byinshi nicyo gituma kuganira umuntu yunguka ibintu byinshi hari akabazo k'amatsiko nifuza kukubaza niba atari ngombwa sina ngombwa kukansubiza kuki watinyutse kutubwira imyaka yawe imbere ya kamera kandi abandi bakobwa babihisha imyaka ni imibare yego kimba numva nta birenze nese ubundi uzayihisha ntawe uhisha uwo ahishaho sinzi ukuntu uwo mugani bajya bawuca kumva yego ariko nta birenze njye mba numva nta kibazo nanjye kuri njyewe numva kuvuga imyaka ntacyo bitwaye imyaka ni imibare nese birangaragara ko mfite imyaka 30 bazabivuge muri komenti yego nijyaga mbona upostinga abantu maybe ni basaza bawe ni barumuna bawe iyo nkavuga ati mbega ikimama gifite abana beza ni bakuru nyine tuganiriye numva ukuntu uri umwana mwiza uvugisha n'ukuri narabikunze uzakomeze gutya ukuri ni kwiza kubera ko shangiye nabonye nta nyungu iba mu kubeshya mwifurije kuzagira urugo rwiza Jasmine n'abana beza nkawe nabonye upostinga benshi kuko n'abana benshi pe kandi Imana izabaguhe n'ukuri nyemerera n'ukuri ntuzatinde kuza kutwigisha guteka n'utundi tuntu twiza twose two gutegura nubwo ntari umumizirima nkunda imico mugira harimo niyo y'imyambarire nkunda imico mugira y'ukuntu mugira isuku mu ngo nkunda imico mugira yo guteka ni ukuri twakwigiraho ibintu byinshi ni ukuri Imana iguha umugisha turi gusoza ikiganiro cyacu wari wambwiye ko ufite akazi ni ukuri nkushimiye umwanya wemeye kuduha n'ubwitange wabigizemo Imana iguha umugisha gira ikintu utugenera nk'impano nk'abamama wasuye n'inshuti zacu no kurigira inama utugenera inama nabaha ikintu cya mbere ababyeyi b'abamama ndabakunda inama nabaha rero muba ababyeyi ababyeyi bakunda abana babo bita ku bana babo baruhira abana babo yego mwige kuba
ababyeyi b'intwari, abana banyu bazabonemo urumuri, yego bababonemo nyine ikintu cyiza kinini, ntituzibe duhetse. yego icyo kintu nababwira cyiza kimba ku mutima. Yego ni ukuri kandi ibyo twifurije nawe bikubere gutyo. Turi gusoza ikiganiro rero, Jasmine aracuruza imyenda myiza nk'iyi ngiyi yambaye. Jasmine, umuntu ashaka kukugurira imyenda yo kwambara, wababwira ahantu bagusanga cyangwa se ugatanga nimero? Cyangwa ntabwo bikunda? Bo bansanga muri Shiki ku muryango wo haruguru. Haruguru y'iki? Haruguru urebana na Infinix, I think, uciye ku muryango wo haruguru n'ubundi ndi mu muryango bahita bambona, bahita bakubona. Imana yo mu ijuru iguha abakiriya beza benshi b'umugisha, uzagaruke kudusura. Iki cyari ikiganiro The Struggles of Single Mothers. Twahuriyemo n'umukobwa mwiza cyane witwa Jasmine, ufite inama nyinshi, kandi tuzakomeza kugenda tuganira nawe atwigishe byinshi n'ubumenyi bwinshi afite, natwe abudusangize kugira ngo turusheho kuba abamama beza basobanukiwe utuntu twinshi. Imana iguhe umugisha, ntiwibagirwe gukora share, comment na subscribe kugira ngo ibiganiro byacu bigere ku bamama benshi n'inshuti zacu batandukanye. Mwakoze cyane, tuzasubira. Mwari kumwe n'umubyeyi Denise. Ciao ciao.